Chérie, Be, urangije kwitegura se? Ngiye gusoza. Wasoje? Ngiye gusoza nanjye ndetse. Okay, ndabona ndangije. Uri kwitera ikirungo se? Eh. Kugira ngo bazakuntware. Ufashe umugabo mwiza. Kugira ngo bazakuntware. Tugende, oya. Ndagukunda nta kuntwara. Akuri mwiza. Merci. Ya, turagiye rero. Turagiye. Kuzizinga gutya nibyo byiza cyangwa ko? Oya, ibi nibyo byiza chérie. Nibyo byiza. Nibyo by'abasirimu. Okay. Kampagara Asumani rero noneho hanyuma. Muhamagare tugende, ndabona. Asumani! Asumani! Akira. Aka kantu se ntukwibagirwa. Bo, Asumani. Rero ntabwo nari nakubwiye dufite amahugurwa tugiyemo. Urumva? Ndabyumva. Hanyuma turamara ibyumweru 2 na madamu. Urumva ko urugo ari wowe urusigayemo, ni wowe wenyine ugiye gucungura urugo. Yego. Uranyumva? Ndakumva. Bo, ucunga urugo ntakuzerera, uva ku ishuri uhita uhitira hano. Asumani ni umwana mwiza. Umwana mwiza? Cyane. Ndamwizeye. Ndabikora neza kabisa, nanjye mwumve ko aho mutari nanjye mpababera. Nibyo? Muhereze amafaranga yo kuzika. Bo, hanyuma muri stock ibyo ndacyabuze. Hasigayemo bikeya ntabwo byambuye. Uva ku ishuri kandi ukurikirana amasomo ukomeze wige, sibyo? Nicyo bya mbere. Tuzagaruka nyuma y'ibyumweru 2. Sibyo ra? Sigira amafaranga asa nkabaye. Baye. Naba make uzaduhamagare. Nakohereza ndi kuri telefone, sibyo? Ucunge urugo, ujye ubyuka urebe ko bimeze neza, ujya kuryama ufunge neza igipangu, sibyo? Kandi urebe nura muzamu mufatanye urugo neza mu rurebe. N'ibintu by'amasuku uzabimenye. Ntugire ikibazo. Sigara amahoro kandi. Aho mutari rwose ndahabona nta kibazo. Sibyo? Sawa rero. Sawa kandi urugendo rwiza. Yego, wakoze cyane. Sawa sawa. Kiri tugende. Mugende mugende. Chérie, karibu rero hano iwanjye. Sure. Ya. Wow, ko ufite inzu nziza se? Byatari. Ufite inzu nziza kandi uracyari muto. Harakeye ni ukuri. Uriya rero ukuntu wambonaga ntabwo ariko nyemeze. Sorry none se. Sha biragaragara ufite inzu nziza pe. Ntabwo niyemera. Ubuse mu cyumba hameze gute? Have. Uretse kugira amatsiko yo mu cyumba. Sha biragaragara harakeye kandi nawe urakeye cyane. None se? Shashera kumbera mushya buri munsi. Ni ukuri kw'Imana. Ako baze ngo yahabe. Kuko ufite inzu nziza cyane. Thanks. Umva se, sharika mubwire. Umbera mushya pe. Asa ahubwo urabona ahantu bitewe n'uburyo ngiye nkabona. Sha ndabona hatakubera ahubwo nta kujyana muri Vision City kabisa. Really? Ni ukuri kw'Imana. Sure. Shashu nahangana heza ni ukuri kw'Imana, nahakunze, hari safe, harakeye, hari isuku. Nyine ewana ni ukuri ni heza cyane. Ntabwo nabikeka ukuntu nakubonaga, ntabwo nakeka ko ufite inzu nziza nkawe. Ntabwo niyemera. Nkurezi karitsiye we. Ntabwo njya nkunda kubigaragaza. Urabona boro ziba zirimo hano ziba zihenze. Kabisa. Ebona njye ntabwo niyemera, bro ubona nicisha make ku ishuri. Mbega ku ishuri niko bimeze, ariko ndabona nanjye nzabyimenyera kabisa njye nkukomera batazakuntwara. Kabisa. Nyine aha ngaha urabona imizigo mba mfitemo, njye ntabwo niyemera. Ya, nawe urabibona ku ishuri mba nicishije make. Ushaka no gukora itu. Ariko nahakunze ni heza pe. Ni heza byatari. Erega nawe uri mwiza. Sure. Niyo mpamvu mba ngomba kugutegurira ahantu nk'aha heza. Yesu baby thank you ni ukuri pe. Uva ku mutamu nteye rwose ushimishije. Ya, ufite inzu nziza rwose pe, ntabwo nabikekaga. Reka nkubwire. Ahubwo ubutaha wowe tugiye kujya muri Amerika vuba. Sure. Aha. Ibi ni bike. Tuciye mu cyumba njye kureba ukuntu hameze. Nakwereke. Keje imbere kuko inzu ari yawe, banyereke. Inzu ya sheri wanjye. None wabyutse ukitegura ugataha urabona iminsi umaze hano ugataha njya hehe? Shiri reka mbanze gusobanurira iminsi umaze hano iwanyu ntabwo baza ahantu uri sibyo? Yego. Umaze icyumweru ushaka iwanyu barakubuze ndifuza nyine ko wajya mu rugo ukajya kubabwira nyine uko bimeze. Mbese ntabwo naje aha ngaha mbwira ko nje kuhashira, ese uramaze icyumweru kimwe? Oya shiri, erega ujye umenya yuko tutari abana byuzuye n'amategeko. Ese ubu ngubu nibwo byibutse? Igihe tumaranye iki cyumweru cyarenze kijya kuzura utazi neza ko ndi hano, ubu nibwo byibutse nyine? Oya shiri. None? Ya nyine nicyo cyifuzo nari mfite. Mbese ubwo urumva ko naje ariko nataha? None se ikibazo ni ikihe? Ntabwo ushaka gutaha se? Mbese ntabwo nabikubwiye igihe ndatwite, wanteye inda. Uri kumbwira se ngo nawe ndajya he kandi waranteye inda? Nari kumara icyumweru aha ngaha turi mu biki ubwo ngubwo? Ko umuntu uguye muri koma se ntabwo ariwe twabikoranye? Ninde wenyine ntabwo uzi ko ari wowe? Ese ko umuntu utari kubyumva? Ese icyo ni ikintu nakubeshya? Mani ntabwo ndi kubyiyumvisha. Noneho kano kanya nabaye mani ubu misimba mani nyine ntabwo nyirishire mbaye mani kuko umenye ko ntwite. Ntabwo nyirishire. Mani ni ibiki? Ese ntabwo twari turi kumwe? Ubu se nibwo byibagiwe? Nese shiri ko umuntu utakaye ahantu kure nkaho utazi ko byari kugomba kuba. Nese ntabwo twabikoraga ntabwo twabikoranaga. Ndatangiye kandi waranteye inda ariko ndajyayo. Navuye mu rugo ndumwe ndasubira kandi mfite inda gusa ibyo nabibwira umubyeyi ngo nuko nkumbenga ndaheruka kumbona nabihera he mbivuga. Ku buryo umbwira ngo nkeneye kandi uzi neza ko wanenda mwenda. Ushaka se ko nkora iki ndaguma aha ngaha nta hantu ndajya. Kuko wayiniye turi kumwe. Kandi aha ngaha ni kwa shiri wanjye nta hantu ugomba kugenda guma aha ngaha. Ahubwo ntunderanje please. Nahe? Ese ko umuntu ufite ibibazo byinshi watakaye wakonje nawe uzi ko umuntu abikubabaje ntabwo witegura kuba papa se? Shira wambabariye ugataha. Ntubabarira iki? Icyumweru cyose maze aha ngaha nibwo buse kunyirukana. Icyumweru cyose nese wumvaga hazavamo iki genda maze aha ngaha cyose wumvaga bizagenda gute? Yes. Amahugurwa yari ameze nabi. Amahugurwa se? Nanjye ngewe n'umunaniro kabisa. Reka. Ndananiwe pe. Nanjye nuko ndabona naniwe cyane. Directeur nawe abonye ibintu yadukoraga. Aducisha ahantu aducisha. Dusobanura twisobanura. Byari bikaze hano wanjye n'umunaniro. Ndabona tugezeyo. Tugezeyo tugezeyo. Ko badakingura. Kugera umuzi. Ngo yasinziriye. Se yasinziriye aya masaha? Birashoboka. Ubu ni saa ngapi? Saa 4 z'ijoro. Byageze bwakeye. Tujye nk'uyishyire ku ruhande tugende n'amaguru. Reka tuyishyire ku ruhande. buryo mbona warakaye, erega wumiwe. Kunsekeje. Shira wambabarira. Umbabarira, umva nawe mbabarira. Babarira. Ugakomeza umbwira ibyo bibazo byose, nabirambiye mu matwi yanjye byabaye byinshi. Yesu we, Asuma ni wowe ukoze ibi ngibi? Asuma ni wowe ukoze ibi? Kajya guhamagara Sheri. Sheri. Ndebe. Niko sha, kuva ryari mu buriri bwanjye hano? Mbese Sheri uriya ni inde? Wembaza wowe wembaza. Kuva ryari? Wambabariye koko. Gusubiza mu rugo. Wambabariye grafe. Nta soni ufite? Ubwire ngo ndebere urugo. Nasonnye kuva twasomye turikinguriye. Ni wari urimo? Kuva twagenda mbese ubwo nta nubwo wagiye ku ishuri. Yego? Nabikoreye iki koko? Ukifata ukambeshya ngo ntabwo wagiye ku ishuri? Ukifata ukambeshya ngo ufite inzu. Mbwira. Wagiye ku ishuri? Wagiye ryari? Mperuka muri kiriya cyumweru. Cya cyumweru kandi aricyo twagiye. Ndimo ndakubaza. Wowe waje ryari hano? Wowe waje ryari? Genda baza Sheri wanjye, niwe baza wowe ukifata ukambeshya. Ndabaza muri mu buriri bwanjye. Mubaze, oya mubaze njye ntabwo nkunda abantu babeshya ameze gutya, mubaze. Sambwiye ko inzu ari iyiwe. Ibintu byose biri mwanga ari ibyo. Uretse byarangirishaga njye maza n'icyumweru. Njye ngana nawe. Ku buryo aho uko nanatwite hane ni ndahega ya babarira we genda kubeshye njye ngana nawe. Haguruka ushaka utwenda twawe wambaye sibyo? Ushaka imyenda yawe ngo werekeze utahe. Njye birandenze. Gira fast, gira vuba vuba. Muko mbira mu buriri sha, sohoka. Sohoka namufate umusohore. Muhagurutse. Njye ntabwo mva hano. Ntabwo mva hano, ndajya he kandi waranenda so ngo yarayineye. Sorry yenda ya. Kusetsa ntabwo mva hano. Uranyumva? Usohoka. Sinza umujyana musohoka. Waje tugasohoka. Ntabwo mva hano. Mbese kumva nanjye banyirukanye baguma wambaye tugasohoka. Inzu ari iyawe. Njye ngana nawe. None se mu gihe ubona ko atari iyawe. Ntabwo bindeba. Ntabwo ari iwanjye. Ntabwo mva hano. Mbese narayizanye. Hano ni iwanjye urumva? Bimubaze dore ngo niba muvukana mubaze. Njye ntabwo bindeba. Fata inda yawe sinza wijyana wajya kuyikodeshereza mu biryogo wajya hehe? Freeze wambabariye. Wajya hagana hehe? Wambabariye. Sohoka sha. Wambabariye tukajyana. Nanjye kubona banyirukanye. Ati ibintu nabikoreye iki koko? Reka nzane ubuyobozi. Wambabariye tugasohoka. Gira bamusohokere mu nzu sha, musohoke mu nzu. Andekure.